ugasohora impapuro zawe saa 5 wemeza ko saa 6 amabwiriza ahita ashyirwa mu ngiro yuko ntemererwa kuva muri Kigali ngo nsubire mu rugo iwanjye. Gusa icyo gihe ndibaza bigusaba IQ ingana iki kugira ngo wumve yuko uyu mwanzuro kuwufata wenda byari byiza, ariko wari guha abantu umunsi kwiyongira nimero rwose nari guhamagara, nimba ari kunkupa, nimba ari kumbroka, nimba ari kugira gute nari kuguhamagara. Kandi ubu ngubu ndi kuvuga nshyizemo politesse kubera ko tutari prive, ariko icyo gihe mpamagara rwose nari kuvuga ibindi mu mutima. Abantu mwese mwafashe iyo myanzuro nzi neza yuko mufite imodoka mwaguriwe n'imisoro y'abaturage, mbizi neza. Umuntu wese wari ufite icyo kuvuga, input yashyira mu mwanzuro wafashwe wese, ntago ari wa mugenerwa bikorwa, ntabwo ari kumenya yuko hari abantu nyine barara muri Kigali kandi batuye mu ntara. Nongeye kubashimira abakunzi ba Ukwezi TV, inshuti zacu ziri hirya no hino mu bihugu bitandukanye, ku migabane itandukanye igize isi ndetse no hirya no hino mu Rwanda. Tubashimira uburyo mudushyigikira, mukaduha ibitekerezo, mukaduha inama zituma turushaho kubategurira amakuru n'ibiganiro birushaho kubanyura. Uyu munsi turi kumwe na Apotre Mutabazi, ni umuntu dusanzwe tuganira kenshi ku ngingo zitandukanye. Apotre Mutabazi ni umwe mu bantu bakorera mu mujyi wa Kigali ariko batahatuye. Ibyemezo by'inama minisitiri biheruka byafashe cyangwa se byatanze umurongo w'uko abantu bagomba kuguma mu turere barimo, abari mu mujyi wa Kigali, uturere two umujyi wa Kigali tugafatwa nk'akarere kamwe, baguma mu mujyi wa Kigali, hanyuma utundi turere dutandukanye umuntu ahaguma mu karere arimo. Apotre Mutabazi byabaye ari mu mujyi wa Kigali. Nagira ngo uyu munsi atubwire nk'umuntu byabaye bakamufungira hatariho urugo rwe ruri, bimeze gute, byakiriye gute. Nahoze mbona ku mbuga zitandukanye akoresha nka WhatsApp kuri status ashyiraho uburyo ibi bintu bimuraje cyangwa se bimutuje Kigali mu buryo atateguye. Ndagira ngo agire icyo bitubwiraho. Murakoze kunyakira, murakoze ku Kwezi ho ni mu rugo. Ndishimye rero ko mwongere kunyakira, kandi ni kenshi tuzajya dukomeza n'ubundi kuganira. Rero warumbajije uti bikubereye bite nk'umuntu utaha mu ntara. Ntago byoroshye iyo izira amapro z'imihondo zisohotse buri ateo zigasohoka, abantu bo mu ntara nyine usanga nyine tuba turimo tuneka ngo zavuzweho ibikiro. Njye naniryamye ntazi ko buriya kabineti yateranye. Noneho mu kubyuka mu gitondo umuntu arambwira ati buriya waruzi ko babujije ko abantu bajya mu ntara, ngira ngo n'urwenya ari gutera. Agase ibintu bimeze gute, ariko nakibuka imibare. Hagane imibare yari imaze iminsi iriho no gupfa kwari kuriho. Nubwo bambona abanyarwanda bakunda kugira kuri case nk'izo, ndavuga ni ibintu wasanga ibintu ari kuvuga ari ibyo. Ngiye kureba ku ma group nzi bajya basharinga izo mpapuro z'imihondo, nsanga koko zasohotse, nsanga niko ibintu bimeze. Ariko navuga ngo nahise muri ngiye ngambirira kuvuga ngo iyo mba mfite nk'ahantu ndi bushakire namba ya PM Ngirente, Prime Minister, nari kumuhamagara tu, nari kumuhamagara ibyo byose nkamubaza ikintu cyari kindi ku mutima, ariko ntacyo reka nyimubarize hano. Nibajije bibaye inshuro itari imwe, ni gute mukora inama y'abaminisitiri ikarangira nimba ziya mapro zikunda gusohoka nka saa 4 saa 5, nta nimwe ndazibona mbere ya saa 2 kubera ko twemerewe nkatwa abajye byumba kugira ngo ntahe ibyumba binsaka kugira ngo mpaguruke n'imodoka ya saa 12. Rero mu gihe inama y'abaminisitiri itashobora guterana mbere ya saa 12 ngo ibe yampaye zira mapro z'umuhondo, kumbwira ngo saa 6 z'ijoro imyanzuro irashyirwa mu bikorwa, wambwiye ko ngo utari buve mu karere kamwe cyangwa se utari buve mu ntara mu cyangwa se muri interieur uza muri Kigali, ukavuga ngo saa 6 z'ijoro ibyo bintu bite bishyirwa mu bikorwa. Bitanibaza ko nzi kiriya nama bitarimo umuntu umwe, ko nzi neza yuko amashuri abantu bari muri ya nama baba bafite abahagije. Ikibazo ni iki gituma ifatwa ry'imyanzuro, imyanzuro igishobora kuba ari myiza, ariko uburyo bwishyirwa mu bikorwa ryayo, uburyo kuki se batavuga bati nta umuntu agiye kuguma mu gace arimo, ariko tubahaye umunsi umwe
cyangwa 2 kugira ngo ibyo bishyirwe mu bikorwa nkuko bavuze bati tugiye kuba dushyize saa 3 tuvuye saa 4 tubaye dushyize saa 3 ariko nyuma y'icyumweru biratangira kuba saa 2 reba ahantu none ko baduhaye icyumweru none saa 2 bayiduhereye icyumweru kugira ngo tuyinjiremo. Ndavuga rero iki kintu iyo umuntu agifashe umwanzuro mpita nongera nkagaruka no kubindi nka bitatu nkahita nibaza ni gute umuyobozi w'abanyarwanda ukunda abanyarwanda ashobora kudatekereza leta y'abanyarwanda. Ni ibintu nahoze nsubiramo Mutabazi kandi ndikumva iyaba iki kibazo ngirene kiramugeraho nawe agagereza kugishakira igisubizo mu mutwe we nahatansubiza. Iyo ntuye mu ntara kubera ko nzi ko kujya mu ntara no kugaruka byemewe nkaba naraye kuri hotel, iyo naraye muri Kigali ndara kuri hotel, ntango nanone kandi nzarara kuri hotel iminsi 30 ntago iyo bije nayikoze. So nimba rero naraye i Kigali kandi urugo rwanjye ruri Ibyumba ugasora impapuro zawe saa 5 wemeza ko saa 6 amabwiriza ahita ashyirwa mu ngiro yuko ntemererwa kuva muri Kigali ngo nsubire mu rugo iwanjye. Gusa icyo gihe ndibaza bigusaba IQ ingana iki kugira ngo wumve yuko uyu mwanzuro kuwufata wenda byari byiza ariko wari guha abantu umunsi ukavuga noneho buri muntu wese natege yumve ngo nimba bavuze ngo guma ahantu hamwe nihe ya prefera kuguma. Kuko iyo bikorwa gutyo nane kuvuga ni okay reka ngume muri Kigali ariho nguma n'ubundi wenda niho akazi kanjye kari, cyangwa se nkavuga ngo reka njye Ibyumba niho umuryango uri akazi nzajya ngakora online. Ariko nanone nimba wenda nshaka kuguma akazi kare ukabivuga ndi Ibyumba ndazinduka mu gitondo ntashobora kuza i Kigali. Abayobozi b'u Rwanda nta nubwo uyu munsi ntabwo ndavuga ibintu binini video ndende, burya iyo umuntu arakaye nta mpamvu yo kuvuga ibintu byinshi. Kandi bundi Mutabazi sindi umuntu udakunda kuki amakosa akorwa akisubiramo 2 3 4 reka mwabwire mwabagabo mwe rwose. Hari igihe ndeba nkareba umwanzuro inama y'abagabo barenze 10 20 30 bafashe bafite niveau de tide wenda bose banandusha. Icyambere niko kazi mukora, niko kazi katumye tubagurira vewiti mu misoro yacu abanyarwanda, niko kazi gatuma tubahemba amafaranga. Ntekereza ko na docteur specialiste muri Rwa Faisal adahembwa. Mwebwe bamwe mu bayahembwa nta nubwo mufite doctor. Kuki icyo kintu mutacyubaha ngo none umukorera inyungu za wa munyarwanda? Icyo nitakorera inyungu za wa munyarwanda ni iki? Njyewe mfite ibindi bintu nkora, mfite ibindi bintu bindaje shinga, mfite ibindi bintu bimpangayitse, ariko mbona n'umwanya wo gutekereza nkabona yuko hari igitekerezo cyakabaye kiza kurenza igitekerezo cya mwafashe. Ibyo byose ko mwari cyo muhemberwa biroroshye ko mufasha umwanya kandi mwarangiza mukishyira mu mwanya w'abanyarwanda. Mwishire mu mwanya w'abanyarwanda. Simvuze ngo gufate umwanzuro ntago byagomba gukorwa, ahubwo ikibazo none se ko mushyize Kigali. Nahoze ndi gutera umuntu urwenya reka nawe ndugutere ngire tuyisekere none se tubigenze gute? Cyako nkunda u Rwanda nkakunda abayobozi barwo, ariko ntago nkunda ibitekerezo bimeze gutyo. Nakunda umuntu nkakunda ubuyobozi ariko sinkunda ibitekerezo ubona biburamo ikintu. Rwose ibyo tujye tubyubahanaho kuko iyo ngira nimero rwose nari guhamagara. Nimba ari kunkupa, nimba ari kumbroka, nimba ari kugira gute nari kuguhamagara. Kandi ubu ngubu ndi kuvuga nshyizemo politesse kubera ko tutari prive. Ariko icyo gihe mpamagara rwose nari kuvuga ibindi mu mutima. Reka twibaze iki ngiki. Oya rwose. Ntago ndi bukore video ndende gusa abanyarwanda ni dukomeze kubahiriza amabwiriza. Dukaza ingamba. Ndetse nanavuga ngo ahari nizo batadushyiriyeho twebwe nitubona zadufasha tuzihagararemo. Sibyo? Tuzihagararemo ibyo abantu bari kwibaza ngo ariko no kubera ikinkingi iyo zigiye gusohoka abandurira baba benshi, ibyo ni
ibyo ni paranoia, ibyo ni ugukeka, impano zo gukeka muzigabanye. Nose kuvuga inkingo zigiye gusohoka abandi bakaba benshi, on sait jamais. Hari ibintu bitatu burya bibaho. Hari ikintu twita hasard, hari ikintu twita coincidence, hari ikintu twita acte prémédité. Ariko kugira ngo wite ikintu acte prémédité bisaba yuko uba ufite ibihamya, ufite n'ibintu ushingiraho. So rero reka mvuge ngo ese uyu ni wo mwanzuro wonyine ufashwe kuri ibintu bya covid, ukabona umeze nkaho haburamo ikintu kugira ngo ube umwanzuro ubereye abanyarwanda. Ntago ari cyambere, ni byinshi ariko reka mfatemo nk'abingaye. Kuri Noheri abantu twagiye gutaha mu ntara, turakubita Nyabugogo bati gare bazijyanye ruguru, none nge nageze Nyamirambo bangarura Nyabugogo bati hano ari gutegera amajyepfo gusa. Ko itangazo rya mbere RBA yasohoye, RBA namwe mujye gusohora amatangazo, mujye mubanza mwanarize murebe niba nta kiburamo. Ibyo ni nko kuvuga ngo hari event y'igitaramo, umuhanzi akavuga ngo hari event y'igitaramo, cyangwa se nanjye apotre navuga ngo hari igiterane, singaragaze venue yaho kiri bubere. Gusa wenda mfite urusengero batavuga ko kirabera ku rusengero, ariko reba nk'umuhanzi avuze ngo njyewe Bruce Melody turatwika, muze album Abu Dhabi twamanutse saa moya zose zizaba zihari, yarangiza ntavuge venue. Wumve ko RBA mwaranditse muravuga ngo bafashe ngo bemeje yuko abantu bajya ngo mu ntara ngo bajya gutegera Nyamirambo. Nge ndabyisomera nimba ari Twitter ndayisoma, nanje kuyisoma mfata moto, ndi kuvuga nje byambayeho ntago ari extrapolation. Mfashe moto ngeze Nyamirambo, barambwira ngo abagibyumba n'ubundi baracyari Nyabugogo, ngo abanyamajyepfo nibo bari Nyamirambo. Ndangije nongeye kureba kuri Twitter nsanga hasohotse indi tweet ivuga ngo abamajyepfo nibo bonyine bajya Nyamirambo. Bivuga ngo Twitter ya mbere ntabwo yari iriho ama information ahagije. Iya kabiri cyokoze bayishyiraho ama information ahagije, ariko abantu ni tujye mbere yo gufata imyanzuro banze umenye ngo abanyarwanda bari kwifatirwa ese nibijya kujya muri pratique biri faisable. Hari ijambo riba muri Bible, muri Living Bible mu migani rivuga ngo it is stupid ngo to decide before knowing the fact. Ngo ntago ari iby'ubwenge rwose iyo ugiye ufata decision ariko ukaba udafite fact zose. Reka mbahuru urugero ngaruke ku bya Noheri. Amerika yigeze kujyana abasirikare ibihumbi bagiye ku rugamba, bagiye gutera umwanzi. Ni amateka yanditse. Baza kugera ahantu basanga hari ikintu cyahindutse, bityo ntago bashobora gutera, bategereza amezi 6 atari yarateganyijwe, kandi baraje biteguye urugamba, kurwana urugamba nyine bagataha, cyangwa se abantu bakajya bahabwa amakonje. Icyo gihe cyose bamaze aho ngaho, banga ko hari umuntu wava aho ngaho kugira ngo adahahaduye amakuru. Barangije nyuma y'amezi 6 batangira abasirikare kujya baterana amabayoneti bakicana, bakarwana bagakomeretsa. Noneho bazana umupsikologe kugira ngo yige nukubera iki aba bantu batari basanzwe bafite profile z'aba psychopath cyangwa se sociopath cyangwa abandi bantu bashaka kuba violent. Kubera iki none batangiye gukora ibi bintu? Baza gusanga bidashoboka ko wafata abantu b'igitsina gabo gusa ngo bashyira ahantu nta muntu w'igitsina gore n'umurimo. Psychologically bidashoboka yuko bamara igihe kirekire, ko bitangira ku affecta psyche yabo, cyangwa se bitangira gutuma benshi muri bo baba violent. Wenda binatewe na nature y'akazi bakora k'igisirikare, bitewe n'andi ma trouble baragiye bahura nayo, bikadeclencha ikintu nk'icyo ngicyo. Bihita bituma bavuga ngo byanga bikunda bagomba gutekereza uburyo abo bantu bashobora guhura n'abantu b'igitsina gore. Iki nshatse kukivugira iki? Guhera icyo gihe muzajya mukurikirana intambara zose zagiye zikorwa n'abanyamerika. Bariyaranja ahantu hari abantu b'igitsina gabo bazamara igihe kirekire bakagirana contact n'igitsina gore. Bariyaranja bagakora ku buryo
okay, utabishaka ntabishaka, ukijwe nka Mutabazi utari bubijyemo ntabijyamo, ariko bakavuga ati kute ni uzasanga wenda no mu maprizo amwe bagira visite conjugale. Ngo rimwe na rimwe ugomba no kwanaliza mbere yo gufata iyo myanzuro. Abantu yifatira bafite ubwongo, bafite cerveau zabo zifite uko zifunctiona. Ese ibyo bintu nta kintu biri bwafekte ku maservo yabo? Yes, kirahari. Igihe cyose mbonye wafashe umwanzuro umeze nk'utitaye, utanyitaye, uvuga ngo umva sha ngiye nafashe umwanzuro nagaragaje ko ndi umuntu uzi gufata ingamba zikaze, hari ikindi se nta bindi nabisinye sha, nabisinye mundeke nikorera kandi kazi. Akazi ka mbere ni ukubona ko umunyarwanda umwanzuro wamufatiwe awibonamo, awishimiye. Antuka ari ngiye ntago nakora gutyo, ari ngiye ntago nakora gutyo. No provoquez pas les gens. Nimuga provoka abantu ngo bumve bajya nabo bajya mu buyobozi batarigeze babigambirira. Sinon il faut être rero aho nari mvuze urwo rugero nshatse kugaragaza ngo abantu bo kujye cya Noheli, iyi myanzuro myinshi dufata ku bintu bya Covid, teorika ngubwire, iyi myanzuro myinshi dufata kuri ibintu bya Covid, imyinshi ntago ari twe tuyifatira. Turabizi neza yuko imyinshi tugenda tugafata ibyo abanyaburayi bamaze gufata, kubera ko baba bamaze gukora analyse scientifique, bamaze wenda kureba n'uburyo iki cyorezo kipropaja, kubera ko wenda twe tudafite ubwo bushobozi bwo gukora calculation z'uburyo iki cyorezo gishobora kwimultiplier. Tugafata uburyo ba Tedros bamaze gukora, no tugata ibyo byose iriya nyigo yakozwe na ba Tedros. Njya mbyumva n'abayobozi bacu bavuga bati ibi bintu twafashe imyanzuro, murabona yuko abanyaburayi bari gusubira muri total lockdown, natwe mutangire kwamvizaje ko twayijyamo rwose pe. Muri iki gihe twegereje ko urukingo ruza, total lockdown iravuze ubuhi Burayi. Turashima Imana, hari umudokiteri muri Minisante wanavuze ati ubundi twagomba gufata umwanzuro wo ko abantu bajya mu nzu, ariko turavuga ngo kubera ibibazo biri mu gihugu n'ubukungu no kubanga abantu habaho ikibazo cy'ihungabana mu bukungu. Nimba rero habashe gutekerezwa ihungabana mu bukungu, habuze umuntu umwe umenya neza yuko abantu iteka batarara aho batuye. Nese nimbusizeho ngo ubushize bw'ibuza waravuga ati imodoka za privé zagenda dimwe, aho harimo flexibility runaka. Nahoze ntero urwenye umuntu wamuganiza ko nsigaranye option yo kuba wenda natega ambulance, kandi watega ambulance utarwaye, ni kandi wenda cyase ukagenda muri serikeye ko byari blague. Rimwe na rimwe hari igihe tugira blague nyine y'ibintu bibabaje. None ndavuga ni kandi none wenda cyangwa se wakodesha irigisi, umuntu umagaritse amugane tugiye kurangura amashibyumba, kayitangaho 50 cyangwa 40, ikaza kugaruka ivuga ngo mashu nayabuze. None se koko ngire koko uragira ngo koko ngire ne koko, none se nkodesha irigisi se? Oya, kandi none naba nangiye gufata amabwiriza leta yashyizeho nkatangira kuyaceremba. Mu byukuri pensamo kuko ntago ari njye nyine mu Rwanda, hari abandi wenda bari barayi naha batuye Cyangugu, hari abari naha abi Muhanga, hari abari Muhanga kandi wenda babona ubahitishemo aho baguma i Kigali. Mu byukuri rero iya myanzuro mufata saa 4 izajya yubahirizwa nyuma y'amasaha byibuza 48 cyangwa se 28. Nimufata imyanzuro mukemeza ko yubahirizwa nyuma y'amasaha 28 ishyizweho umukono cyangwa isohotse, aho rwose Mutabazi niho ntago muzongera kunyumva mvuga ibi ngibi. Ariko imyanzuro yanyu yari myiza, intention zanyu nziza, no mu rukundo mukunda abanyarwanda, ako kantu gatoya gashobora gutuma umuntu atangira gukemanga mikorere, atangira gukemanga uburyo muri devoted for the people. Kuko rimwe na rimwe ari igihe ubuyobozi bw'u Rwanda ubona harimo abantu baburimo batekereza ko hari igihugu ushobora kugikunda no kugikorera urimo ubangamira abanyarwanda. Utise mbangamiye bande nyine, ntago bangamiye abo muba mwicaranye mu nama y'abaministiri, ntago bangamiye nyine babandi batwara imodoka nabo mujya muhura, kuko abantu bose ba friend bawe pe bose bafite imodoka. Abantu bose bo hafi yawe, iyo wakoze fete abaza muri iyo fete bose bafite imodoka, bose batuye muri Kigali, Kibagabaga, hehe. Wenda utuye ahantu iyo myanzuro yafata ni wa Ruyenzi, kandi na Ruyenzi twaje kumenya yuko mwabadohoreye kugira ngo bashe nabo gukorera muri Kigali. So
ntabwo nshaka kugira ibintu birebire rero kuko iki nicyo cyari cyanzanye uyu munsi nanazanywe n'umujinya nabyukanye cyangwa se nabyukiyeho. Reka rero mpinire kuri uwo mujinya hato ntanavaho mvuga nabi, kandi abayobozi bacu mbakunda, ariko nta na rimwe nzigira nkunda ibitekerezo bigaragara ko biburamo akantu kandi tubibahembera. We pay you to think for the people, kandi ibyo nibibananira muzajye mutwegera mutubwire ngo iki gitekerezo murabona hari ikintu twakongeramo. Ahari icyo gihe nzanababaza nti kuki mwagitekereje, munyereke the fact, then I tell you cyari kiza, ariko birasaba yuko cyakorwa gutya. Kuri Noheri ibindi bihugu byakuyeho amabwiriza hafi ya yose, kugenda mu gihe hari curfew baravuga ngo baragenda kugera mu gitondo, kubera ko bari bazi ngo abaturage bacu bakeneye kwizihiza Noheri. Bari bazi ngo abanyaburayi na Noheri rwarahize. Icyo gihe uba winjiye mu kintu bita psychology, uba winjiye ngo amarangamutima y'abanyagihugu ngomba kuyabungabunga. Wari uzi ko muri Amerika mu gihe cya lockdown bajyaga bemerera ko abantu basohora abana bajye kwatembereza muri parike. Why? Kuko bazi neza yuko umwana umufungiranye mu nzu ugafungirana n'umufungirana itungo bishobora ku affect ubwonko bwe. Iyi pandemic n'iki cyorezo bizarangira, nta kugira ngo bizarangirire abantu baranze ubuyobozi, abantu barabonye abayobozi barabarebye mu mutwe. No, kuri Noheri mwagomba kuba mwararebye mukabona yuko icyambere byahise binyigaragariza ko nta mibare muba mufite, kandi dufite ikigo cyitwa statistique. Mwagombye kumenya ngo kuri Noheri mu mibyizi isanzwe mu ntara imodoka zitwara abantu mu ntara zitwara abantu bangahe, hakorwa ingendo z'abantu bangana iki ku munsi umwe. Ese mu kwa gatatu bimeze gute, mu kwa gatanu bimeze gute, mu kwa munani bimeze bite? Iyo ni yo mibare mwakabaye muha abashoramari bashaka wenda gushora muri transport mu Rwanda, nubwo wenda tudakunda kubagira. Mugomba kubaha imibare idatekinitse, ariko rimwe na rimwe sinzi nimba wenda mwinayibaha, ariko si ubwo murayifite. Noneho mukamenya ngo mu minsi mikuru nka Noheri, kuri Pasika bigenda gutya muri transport, ku cyumweru no ku gatandatu abagenzi bagabanyuka bingana gutya, ku minsi mikuru bigenda gutya, ku irayidi bigenda gutya, kuri Noheri bigenda gutya. Please, iyo mibare kuyikora ko ari byo muhemberwa bisaba iki? Kuyikora bisaba iki? PM ushobora kubwira statistique iyo mibare ndayishaka, barangiza bakayigukorera bakayikuzanira. Umuyobozi n'icyo akora ntabwo ari uzajya kubara abagenzi bo muri Nyabugogo. Mushake bureau d'étude ikora iyo nyigo. Noneho mukamenya ngo kuri Noheri hagenda abagenzi bakubye inshuro 7 abari basanzwe bagenda. Mukabanga noneho ubwo twafashe imodoka twavuga ngo ko itwara 50%, kuba leta izasubiza ya myanya yindi yakabaye yicarwamo. Icyo ni ikintu kiza mwatekereje twanakoze kudoshapo, kugira ngo mutagira ngo ngire nani cyo rwose ngo byose ndabidabi. Kiriya ni kudoshapo, kandi kubera ko ari wowe wenda watangaje iryo tangazo rwose credit to you, wenda n'ubuyobozi muri rusange, ariko reka nkitirire wowe. Ariko hejuru y'icyo ngicyo ntabwo byari bihagije. Kuri Noheri wagomba kumenya umubare w'abantu baca Nyabugogo, kandi ukamenya yuko kuba hari pandemi n'uburyo amarangamutima y'abanyarwanda na Noheri bimeze, yaba abasenga n'abadasenga. Muziko ni Dubai kuri Noheri usanga ari umunsi w'ubucuruzi nubwo ari abasilamu. Nuhango hari iminsi igenda ikinjira mu mico y'abantu, ntago bakina n'umuco. Kuba iyi pandemi hari ntago byatuma ngenda nkajya kuryama mu cyumba cya mama na papa. That is a culture. Icyo ni ikintu tuvuga ngo hari pandemi, ngo hari ingamba ntago zituma uryama mu cyumba cya nyoko naso. Ibyo biravuze rero ngo iyo ikintu kinjiye mu mibereho n'ubuzima bw'abantu nk'umuco ntago kivogerwa. Noheri kubera ko abantu bose barataha. Kuri Noheri yongeye kwa muzehe na mukecuru nsanga abavandimwe bose baparitse mu modoka yabo bahari. Bivuze ngo nta wundi munsi nabasanga bose mu rugo. Rero icyo kintu si ikintu wahagarikisha ngo pandemi. Ya marangamutima wa muco uracyahari. Muranyumva? So Theo bagombaga rero kuvuga ngo kuri uyu munsi ku bwa Noheri bagatanga itangazo special. Bakavuga ngo guhera mu gitondo kugera ku mugoroba, icyambere saa 2 ivuyeho dusubije saa 4 cyangwa se bagashyira saa 5 kubera Noheri.
bakavuga ngo kandi ikindi imodoka iratwara abantu buzuye, ariko umuntu barafata nta gapfukamunwa gapfutse amatwi n'amabinga byose, gapfutse amazuru kagapfuka akana nawe kagapfuka hose, uwo bari bufate uwo nguwo we rwose ntabihonoka ararara muri stade. Icyo bakabwira abaturage ati mukitwararike kurenza indi minsi mwakitwararitse. Icyo kikaba kimwe. Icya kabiri, Nyabugogo ntago bajya bapima umuriro. Nyabugogo ntago bapima umuriro kubera ko hinjira abantu benshi, baravuga ati byibuze abakarabe bashyira agapfukamunwa, ariko nta none bakavuga ati kuri Noheli tugiye gushaka udupima muriro. Icyo gihe rwose n'insengero zari kubatiza, nubwo ntazenda imikoranire y'insengero na leta, niba bari kubatiza udupima muriro tukagaruka. Uretse ko minister, reka ngubwire n'akandi kantu, tuno dupima muriro natwo ndadukemanga. Hari ukuntu niyinjira ahantu bakampima umuriro nkasanga mfite 3 ibice ngo 5, nagera ku muryango waho ngiye kwinjira, kuno winjira muri immeuble etage hasi bakagupima, wajya no kwinjira mu biro byaho ugiye muri banke cyangwa hehe naho bakagupima. Ako kwinjira kakapima 35, aka muri ya service ngiye gukora bakampima 37, 36. Hari n'uwambwiye ngo ni 37 ngo boss ngo umuriro wawe ngo urakemanga. Naramubwiye ni unabikomeje gutyo ngewe naguhamagarira ubuyobozi, kuko umuriro ngiye mfite ndawuzi, umuriro mfite ndawuzi. Hepfo habarampimye utu twuma twanyu wajya, ariko natwo n'udushinwa, none se nta kundi byamera. Iki cyorezo cyavuye Wuhan nyine wasanga ari naho dukorerwa. Ariko nshatse kwereka ngo byibuza bari kongera icyo kintu kivuga ngo Nyabugogo imodoka zigende zuzuye, abantu bambaye udupfukamunwa, noneho kandi bashyiraho gupima umuriro kugira ngo tugabanye ingaruka zishobora kubaho, kuko nitubona umuntu ufite umuriro utuma tumukeka, uwo nguwo arajya kwitabwaho, arajya gusuzumwa, arajya gupimwa. Rimwe na rimwe na ya stande babantu bapima mukabazana Nyabugogo, mwari kuba munyeretse yuko mutekereza ibintu en detail. Umuyobozi ni umuntu utekereza, agatekereza ikintu en detail. Reka ngubaze Theo, ubu nge Apotre Mutabazi nategura igiterane nzikaba ngo igiterane ngo cyo guhimbaza Imana, ngo tuzaba dufite ngo batewo, ngo tuzaba dufite ngo n'abandi bahanzi bakomeye, ngo nk'aba Israel Mbonyi turi kucyamamaza. Israel Mbonyi yagera agasanga nta muriro hari aho bacomeka, agasanga nta microphone ihari, agasanga nta gitari ihari. Ibi ni iki se? Noneho nakagoma ntaga. Bese iyo ngiye gutegura ikintu nk'umuyobozi ntekereza ndetaye kugeza cya kintu kirangiye. Nimba udashobora kubona yuko kuva abantu hari kugenda 1/2 mu modoka kandi abagenzi bikubye inshuro 7 kubera ko turi muri Noheli, ukabutabona yuko bidashoboka yuko abo bantu bose bagenda kugeza 2 wategetse, ubwo no kugeza 12 kubataha hafi nk'ibyumba kuba bashizemo. None se nibyageza bigahindagurwa, ugasanga hari umuntu wari ufite itike y'ibyumba ya 1:30, urumva ko yagomba kugerayo saa 4, no saa 4 yagomba kugerayo saa 3, urumva ko ntabwo yagomba kubahiriza saa 2 rero. Ariko ikibazo imyanzuro ifashwe ari uko bimaze kugaragara yuko ibyatekerejwe bitari pratique, kandi abantu bari muri gare ntiwabaraza muri Nyabugogo, umutekano n'ubundi waza guhungabana. Rero reka nse n'uhinda aho ngaho Theo, mvuge ngo nge Mutabazi cyo namaze gufata umwanzuro wo kugira gute wo gukodesha muri Kigali. Ariko ikibazo, iyi shati nambaye niyo nazanye muri Kigali, iyi karuvati niyo nazanye muri Kigali, ipantaro niyo mfite, utukweto nitwo mfite, amasogisi niyo mfite. Cyo koze nzajya mbifura nijoro. Kandi ubwo wasanga buriya rero kambwiye Theo, abayobozi bacu ndabakunda sana. Wasanga ahita atekereza ngo no, ngo uyu mugabo uri kuvuga wambaye empede wambaye karuvati nagenda gura indi myenda muri Makorombe fete agenda gura indi myambaro n'ubundi iriya yambaye nta nubwo ijyanye na no. Umunyarwanda ubushobozi afite ntago ari ubwo gutagaguza amafaranga. Ubushobozi afite ntabwo ari ubwo kugubwaho n'ibintu bimugwiririye. Ese nge nabishobora se? Ubu abantu bose babishobora. Wareka none nanjye ndabigire ni challenge mu mpaye, nzajya nyifura nijoro ishati, dore ko nafite mu umweru, nzareba ko wenda aho muzafungurira ingamba izaba ifite ikiri nzima.
ubwo nyine n'ama interview ubwo ngiye kujya nkora abakurikira ukwezi mwihangane nzajya mba nambaye ishati cyoze rimwe na rimwe nzajya nkora ino karuvati kugira ngo mpindure nyine creativité c'est le crédit succès surtout dans la crise especially in crisis creativity is the key of success. Ubwo nyine kiye kugenda nshake inzu ndara nzajya ndaramo nze gufura nijoro ntago bizananira mvugute cyo kuze rimwe nzajya nkora ino karuvati ikindi gihe ndeke gutebeza ikindi gihe ndegaje ishati kuko uburyo bwo kwambara se uhinduye ni bukeye ntago ari bwinshi kuko Indian ushaka kumbaza ngo kuki ukora ibyo ngibyo Indian ndafite amarangamutima anyemeza yuko nagomba guhora nambaye uburyo bumwe ukwezi kose cyangwa umwaka wose nese wafashe uyu mwanzuro we wabishobora wabikora. It's a challenge. Na ibyo kuntuma ngo ninjye kugura imyenda ibyo byabimeze nkaho wafashe umwanzuro no kuri konti yanjye ugasendinga amafaranga ntayo nabonye nta mamo nabonye ngire yangana ariko turabakunda cyane rero nk'abayobozi bacu autrefois ikindi gihe mujye mutekereza umwanzuro mutekereze karindwi en détail niba uwo mwanzuro uri practicable sinon nimba wumva igifaransa ce que vous avez fait monsieur c'est inshobokable ntago bishoboka yuko isamwe afate yo mwanzuro nare kuguruka nkagera ibyumba kubera ko imodoka zo zarangize kuba uhagarara complètement rero icyo kintu ikindi gihe utudetaye nk'utwo mujye mudutekerezaho ndumva nta kindi navuga kiretse kubwira abanyarwanda mwirinde icyorezo ntaba ari wowe wanduza cyangwa se wanduzwa. Murabona ko noneho n'abantu bari gupfa umusubirizo abafite imyaka ikuze cyaba ari vulnerable bafite amagara adakomeye bo ndabagira inama yo kwihisha bishoboka rwose nimba ari business wajemo ngo mu mujyi ngo Mateus ukurikije amagara yawe umuntu wese niyimenye kuko nyuma y'amezi 3 wazagaruka ukongera ugacuruza. Reka rero kwishinga abasore nk'abawiri ndi kure bandi nyuma ya kamera nabateurana nawe uri umusore Theo bareke umuntu wese yimenye hejuru y'ingamba ubuyobozi bwashyizeho buri muntu wese abe vigilant agenda amenye iki cyorezo bimeze bite. Turi gukunda kubona abantu bakuze imyaka 30 58 n'abato wenda bajemo ariko cyane abantu bakuze harimo akadiabete harimo usanga cyangwa se ibyo ngiye bivuze Mutabazi mugende mubaze amakuru noneho ku bantu bari muri timu z'abaganga babifite amakuru ahagije noneho abo bantu bakuze rwose tubabungabunga. Akenshi bakunda no kuvuga urukwavu rukuze rwo nk'abana uretse ko nanjye Mutabazi manza ngiye ko nk'abana mazi nikira gutungurwa no gutura muri Kigali abantu bakunda Mutabazi nyamaze mu muhamagare mu mubwire uti twagufasha iki kubera ko ibi bintu ndabona ibintu ndabona bikeneye yuko abantu byagizeho ingaruka begererwa n'ababo kandi icyo kintu rwose hari n'ababikoze ari abantu buriya bagiriye yerekwa cyane ati rwose se ubwo ugiye kuguma muri Kigali atsuba rubyiteguye atereka ndebe ko nakohereza ikintu abantu bakoze gutyo rwose muri abantu b'abagabo kubera ko ari gihe wenda umuntu yifunga muri karuvate ariko crise tumazemo iminsi noneho y'ikindi kintu kikwituye hejuru ngo shaka inzu ngo yigemo ngo yiraremo usanga biba bitoroshye ariko ndavuga mvugira n'abandi bantu kuko bose siko bagira hano bose siko bafite iryo jwi nk'irya Mutabazi bose siko babona uruvugiro. Reka rero mbiri iryo jwi ry'abadafite kivugira kubera ko bakabatekerereje bo gutura Kibagabaga no kugenda muri VBT hari igihe bituma hari details zimwe na zimwe bagashingiyeho bafata imyanzuro zibeshapa ariko turabakunda ariko ntago dushobora kwihanganira ibintu bigaragara ko biburamo in detail important ikintu kandi cy'ingenzi. Rero nkavuga ngo nibyo navuga buri wese niyimenye nimba udatinya covid hari umuntu wenda wumva ari umusora akumva ari jeya akumva adatinye covid-19 basi tinya amande kuko amande yo ntago urayakweba kandi ayo mafaranga kuva mu mufuka ntago uyafite yo gutera inyoni oya ntago ari byo rero
hari n'abajya bavuga ngo leta iracuruza covid, ariko abantu mujye abantu mutavuga rumwe n'ubuyobozi bwa leta bwa FPR cyangwa se ubuyobozi bw'u Rwanda, mujye mumbabarira namwe mushyiremo ubwenge, ibintu muvuga mu byungurure neza. Iyo abantu bongeye amande ntago babivuze ngo bashatse amafaranga, kubera yuko ya mande bayongeye mugakora ku buryo nta numwe uri bukore cyaha, ya mafaranga se yavaye. Njya ubwo ikibazo ngira ni kimwe, n'abantu bitwa abashyira mu bikorwa ibyemezo byafashwe, bamaze gushyira amande wenda y'ibihumbi 50 avuye ku bihumbi 10, akaza akakugerekaho ikintu abona ko utagikoze. Byigeze bimbaho, baramfata ngo nari ndi kumwe n'umugabo ngo dukorakoranaho mu mateka y'u Rwanda, mu mateka y'ubuzima bw'umuntu, amplis apotre, sindi umutinganyi, nta mugabo ugenda akorakoranaho n'undi mugabo mugenzi we. Uruziya bawe wenda nari ndi kumwe n'umuntu w'igitsina gore, mukavuga ngo twakorakoranyeho, abantu bari wenda bari kubyenterpreta ko hari ibyo nakorakoraga, ariko umugabo ngo yakorakoye undi mugabo, ukanjyana ukancaye amafaranga nubwo nari nyafite. Nasohotse ndebye uburyo hari abantu bahaje batari bayafite antuka. So mu byukuri rero hashyirwe imbaraga mu bukangurambaga, abantu mureke kubabwira gusa ngo nimushyiremo distance, munabasobanurira iyo distance itarimo donc avec tous les détails. Abaturage buriya bikomporta nk'abayobozi nubwo mutabizi, iyo umusobanurira ibintu yumva nta logique birimo ntago abikurikiza. Noneho rero aba bantu bavuga ngo kuki ibihano biremereye, ngiye kubibasobanurira. Tubyita thérapie par la peur, therapy with fear, therapy with fear. Iyo ni Imana igiye ikoresha ku kintu cyitwa gusenga ibigirwamana, idolatry. Ishyiraho igihano kiremeye cyane. Ubundi umuntu wese akunda abana, akunda gusiga umurage mwiza, ariko iravuga ngo nusenga ibigirwamana nzaguhana, mpana umwana wawe, mpana umwuzukuru wawe, mpana umwuzukuru umwana w'umwana wawe, mpane n'umwuzukuru w'umwana, mbese nzaguhana ngeze kuri generation ya 4. Hano ikakigira kinini kugira ngo ubwoba bugutere kutabikora. Therapy with fear. Na Yuda yabyanditseho mu rwandiko rwaravuga ngo bamwe uzabakirisa ubugwa neza, ngo abandi bakirisha ubwoba nk'ubahubuje mu muriro. Save them with fear out of fire. Iyo rero hari kuzamurwa ibihano, hakuriya wenda twabonye abantu izira nkumi zari zagiye kuri zikifotora, amafoto yabo agacicikana, igihe kirabatwikira nyine nta kundi byamera. Nubwo twababonye muri stade abantu bagatangira kumbaza ngo se abo twabonye ku ifoto n'abari muri stade bimeze bite. Mwihangane nyine technology yaraje, amafoto barayoza ibintu bikagenda neza. So ariko icyo nashaka kwivugira, kuriya bahise babona yuko wenda amategeko ahana abantu bakoze ibirori kandi bibujijwe n'ibisa n'ibirori. Hari ukuntu amategeko bayavuguruye bashyiramo n'umuntu ujya mu kabari n'ufata ahandi hantu agasa n'uhahinduye akabari. Buriya tewe nimba ujya usoma ikiyeri, buri ukuruye amacupa 3 ukagisoma nawe iragakurura nanjye ngakurura, abantu bakinjira bati hano mwahinduye akabari. Bati ni ibihumbi 10, ndumva ari ibihumbi 10. Buriya nabari abakobwa iyo ari yategeko bari ryasohotse bari kubakubita fine ya 10. Gusa ukurikije fresher bafite nago 10 bayabura bariye. Ariko nugukeka ni Imana yo gukeka, nagomba kuri konte zabo. Ariko nyine icyo nshatse kuvuga ngo iyo umuntu adashobora kumva no gufata umwanzuro yibwirije, ukerega leta ntago yakiruka inyuma y'abaturage bose b'u Rwanda. Urugero, abantu bose mbazemo n'abayobozi bose, nta muntu utaragubwaho no kurenga ku mabwiriza ya covid, nubwo wenda mwese mutarafatwa. Nikambaho urugero, ninde muntu wanyemeza ko kuva covid yaza, kuva bategeka kwambara agapfukamunwa kataramanuka ukajya munsi y'izu ho na rimwe. Urugero ngewe nimba bari buze kumfata bakabini ndyoze, yo nicaye kuri moto kubera yuko mba mfashe inyuma ngo ntigwira ndashaje, njya kumva nkumva agapfukamunwa kanje karamanutse kageze nkazana akaboko kidogo nkongera nkakazamura, ariko wari guhita mfata nka cya cyuma gikahita kimfotora kageze hano. Ariko se ndarengana, none se ngire ntarengana? Barabanje bakora ikirahure kuri moto, kubera ko abagikuyeho badatajya batega moto ntago bazi iyo imvura iguye uri kuri moto itari ikirahure igukubita mu gahanga ukagira ngo baguteye ibuye.
ibisimba bijya mu jisho kuko kiriya kirahure cyakuweho kirinzi ihe covid. Umuturage rero rimwe na rimwe yatabishyize mu bikorwa aba yumva bimeze nkaho biri un peu absurde. Ndababwira ukuri ukuntu psychology y'abaturage ikora. Ikindi ni mujye mufata gufata imyanzuro mpora mbisubiramo. Mujye muhamagara ba nyiri gufatirwa ibyemezo. Mubabaze muti imyanzuro murayibona gute mbere yuko isohoka. Bababwire input zabo nk'abantu bari kuri tele. Bya bimeze nk'uko mu buyobozi bw'igisirikare bajya gufata imyanzuro u Rwanda ruri kurwanira muri Central Africa. None bajya gufata imyanzuro byibuza niba hamagaye general cyangwa se capitaine cyangwa se major cyangwa se colonel uyoboye ingabo z'u Rwanda kuri tere muri Central Africa. Abari hano mu Rwanda muri ministeri cyangwa se muri etat major bo bagahita bafata imyanzuro kamere. Nubango ni gute ufata imyanzuro udafite realite yo kuri tere. Nicyo gituma mvuga ngo no kuri Noheli ayo makosa yarakozwe. Rero ayo makosa yakozwe kuri Noheli akaba yongeye gukorerwa kuri Mutabazi uyu munsi. N'indi minsi nagenda nasubiza inyuma ngenda ngaragaza. Aha ngana navuze iki kugira mu nyumve neza tewo kugira ngo tunasoze. Nagaragaje yuko bafata imyanzuro ariko bameze nk'aho batatekereje ishyirwa mu bikorwa ryayo. Bafashe imyanzuro batari kureba ingaruka iragira ku muturage biri bugirirwe. Ibyo byose abantu mwese mwafashe uwo mwanzuro nzi neza ko mutuye muri Kigali. Abantu mwese mwafashe iyo myanzuro nzi neza yuko mufite imodoka mwaguriwe n'imisoro y'abaturage. Mbizi neza. Umuntu wese wari ufite icyo kuvuga input yashyira mu mwanzuro wafashwe wese ntago ari wa mugenerwa bikorwa. Ntabwo ari kumenya yuko hari abantu nyine barara muri Kigali kandi batuye mu ntara. Ntago ari kwibaza yuko nimuhita mu rocking down ashobora kumara icyumweru muri Kigali kandi hana amafaranga yari yarateguye yo kukimaramo. Please, nimba dukunda abaturage tukaba tureba inyungu z'abaturage. Ibyo ubwabyo mvuze birahagije yuko ubuyobozi bwajya bukajya kuri microphone cyangwa kuri Twitter bugasaba imbabazi abanyarwanda. Bukavuga ngo cyo koze mutwihanganire ikindi gihe imyanzuro tuzaya tureba yuko twatanga igihe bitewe nuko twabonye ko harimo imyanzuro isaba igihe kugira ngo itagira ibangamira nishyirwa mu bikorwa. Nizere neza yuko nk'urugero babikoze neza ku nsengero. Baravuga ngo ntabwo dushaka urusengero rukodesha tubahaye imyaka 5. Byari kuba ari ikibazo yo muhita muvuga muti tubahaye iminsi 3. Nta muntu wubaka inzu mu minsi 3 niyo wafite amafaranga kiretse uyiguze kandi nabwo niho waba umaze kuyigura ngo ibintu byose bimaze kuzuzwa neza. Aho mwabaye mwakoze nk'intore. Voilà, aho mwari mubaye intore koko. Ariko buri mwanzuro muzajya mufata maze guhera uyu munsi buri mwanzuro muzajya mufata muzajya mureba ngo ese uyu mwanzuro wahita ushyirwa mu bikorwa by'ikubagaho cyangwa urasaba igihe. Icyo kibazo ni mujya mukibaza muzajye mumera nkaho mukoresha imagination mwibaze ishyirwa mu bikorwa murebe ku buzima bwa buri muntu wese uri bushyire mu bikorwa uwo mwanzuro mwibaze ngo aragongwa n'iki ese nta kuntu twamworohereza noneho ya myanzuro yanyu isohoke buri muturage wese ayibonamo abona ko mwamutekereje mu buryo bushoboka bwose. Ndumva rero Theo tutabigize byinshi nasoreza aho ngaho havuga ngo abanyarwanda nidukomeze kumvira amabwiriza y'ubuyobozi ariko aho bibaye ngombwa tukabona yuko batekereje bakaburamo detail tubafashe kuyibona. N'abandi bari mu nzego zaho bitekererezwa ndabinginze rwose ni mudukorera imyanzuro iri irreductible itari yo gukemangwa. Ntago bindyohera iyo ntangiye gukemanga coefficient intellectuel y'umuyobozi unyobora. Iyo ntangiye gukemanga IQ y'umuntu unyobora bitangira kumbabaza bitangira kungora. Rero sinshaka that kind of pressure. Njewe reka mvuge ngo ndabasezeye kandi abanyakigali mwihangane ndaje duturane kabisa. Ubundi dukomeze dukorere u Rwanda dukomeze turuteze imbere buri wese ukashoboye nuko iyerekwa afite ringana.
narenzi ko n'inzu uyu munsi mbaganiza ku gitabo nshaka kwandika cyo koze kuko ngiye kumara igihe muri Kigali kandi ndyama amasaha 3 hagati ya 3-8 none by'umwihariko nkaba ntari kumwe n'umuryango ubwo nyine ngiye guprofita igitabo imyanzuro yindi inama y'abaminisitiri izajya kongera guterana nakirangije. Ni igitabo cy'abanyarwanda, ni igitabo cyiza kandi nihaye ibyumweru 2 nzaba nkirangije. None se waba ufite ishati imwe n'ipantaro imwe n'inkweto imwe ubundi ukajya wirirwa uzenguruka umujyi urumva imyenda itagusaziraho mu minsi 5. Ubwo biransaba rero kugira ngo ahanini ikibazo nuko na machine yibereye ibyumba noneho ibingiye byo sinzi ko nzabigenza nimba nzahituma ambulance. Dusoreje aho ngaho Theo wakoze kuntumira, wakoze kwihanganira umujinya nazanye, wabonye ko unajya nkora joke nyinshi uyu munsi nta joke, nta bintu bya joke kubera yuko sinzi nimba na nyiri byondo ndi bumwinjirire mu nzu, sinzi negotiation ngiye gukora, ariko nimba ari nabandi banyarwanda bisanze muri iyo case, reka twizere ko ikindi gihe inama y'abaminisitiri izajya ireba mu myanzuro yafashe ikabasha kubonamo ko hari ibigomba guhabwa igihe. Urugero, inama y'abaminisitiri yarijya yemeza ngo yemeje ko Guardiola aba ambasaderi wenda w'ibirwa bya Komore mu Rwanda. Nimba uwo mugabo wenda ari ahantu indege igenda amasaha 28 cyangwa se 18 cyangwa 16, ntago bashobora kwandika ngo kandi ngo muri imyanzuro y'inama ngo ambasaderi ngagomba ko yageze mu Rwanda amasaha ngo saa 7 z'ijoro, ngo nubwo tubisoye saa 5 ngo saa 7 z'ijoro bayageze mu Rwanda, kuko bazi neza yuko atahaguruka n'indege mu gihugu arimo ngagere hano mu Rwanda amasaha 2. Bazi neza ko ifite amasaha 16, bazi neza ko un diplomate agomba kwitegura. Mu by'ukuri nubwo batajya babyandikamo ariko ntago babikora, banabikoze byaba biri imposticant. Mu cyongereza ari ijambo twahimbye rifata rikavuga ngo imposticant. Rero ntimukomeze kujya mufata imyanzuro iri imposticant.